Episode 272. ये तो बेहोश हो गई। Uyu duheruka kubita umutwe ku nkingi। आपकी ओवर एक्टिंग ने उसे इतना डरा दिया कि अपना Gukabya ibintu kwawe kumuteye ubwoba, none reba kubise umutwe ku nkingi। नहीं करती अंतरा, तुम भी जानती हो। Utekereza ko Antara rero yari upfe kubyemera gutyo gusara? Nawe ibyo urabizi ko atari bubikore gutyo, nagombaga guhatiriza। Planet तक Yakoze se? अपनी over acting Pangu wacu urapfuye। गलती कर गए ना। Kubera ikosa ryawe ryo gukabya ibintu। Umva, tuza nawe utuze gutane। की गलती निकालते रहो। Murakomeza umwe kugerekaho undi amakosa kugeza ryari? बंद करो। Mubihagarike, mutekeze icyo tugiye gukurikizaho. Barakurikizaho iki rero? मिल गया आगे का रास्ता। Nzi icyo twakora. Baba bagiye gukora iki? Ah. अब जब Rebe. अपनी आंखें खोलेगी Antara naramuka afunguye amaso ye, पाएगी जहाँ araza kwisanga ahantu तक के ahari buze guhatirizwa कबूल कर लेगी। Kwemera ibyaha bye byose, akabivuga nta na kimwe asize inyuma. Ah! Antara koko tumuzi, nawe ari umutubuzi atoroshye. Sasa barakwereka yaje gukanguka, ubona ari ahantu ari, nimba ari he sinzi. Ehehe, abona kumva ari muri morgue. Hehe, karabaye karabaye. He, kangukiye muri morgue. We, ndi hehera? Ahantu ni bwoko ki? Yewe, hari umuntu uhari? Akishati we! Ako kanya hari uwinjiye aseka. Ehe, kumbe nanone arongera aratewe, arongera aratewe। तुम्हारी चीखें, तुम्हारी गुहार सब Uko wasakuza gute kose, uko warira kose, muri isi nta muntu n'umwe wakumva। मेरे पास मत आना तुम। Ntunyegere, ntunyegere। मेरी मर्जी चलती है। Hano ninjye muntu ufata imyanzuro we। तो ये Ugiye gukora iki? तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूँ Icyo ngiye gukora ntabwo ari ingenzi, ahubwo कि मैं क्या कर चुका हूँ। Wari ukwiye kwibaza icyo ngomba gukora ahubwo। क्या किया तुमने? हिसाब पूरा। Wakoze ibikira? Umva, ibyawe byose namaze kubikemura। जो तुमने मेरे Nakoze ibyo wakoreye musaza wawe Rawati hamwe nanjye. Ngo iki? कर दिया तुम्हें। Nakurangije, nakurangije। मार चुका हूँ मैं तुम्हें। Namaze kukwica. Hano bimeze nk'aho nyine yisanze mu bundi buzima. Ngo iki? ये नहीं हो सकता। Ntabwo ibyo bintu bishoboka। ये नहीं हो सकता। Ntabwo bishoboka ibyo bintu। सकती हूँ। Ntabwo njye napfa, wanyumvise neza? Antara, wapfuye rega। बस तुम्हारी आत्मा Vuba ngaha rero देना बाकी बचा है अब। uraza kuba urekuwe, नहीं। Bohowe। मैं मर नहीं सकती। Njyewe ntabwo napfa we। ना तुम्हें। Ndi muzima, urabyumva neza? Atangira guhamagara: "Mwamfashije ra, mwamfashije!" Ntawakumva rega. Niba uri muzima rero, sohoka hano hantu, sohoka hano hantu, urumva? जाओ। Igenda se nyine, kweguka biranga। उठ नहीं पा रही हो क्या? Bigenze bite? Ntabwo wakeguka? Eh? Bite kuteguka? मर चुकी हो। Nyine bisobanuye ngo wapfuye. Ajya kumwemeza yuko yapfuye koko। मुर्दा घर में होती है, इसलिए अपनी आंखें घुमाकर Itegereze, utegereze, uri hamwe n'indi mirambo, turi muri morgue yose n'indi mirambo. Biki? मुर्दे पड़े हुए हैं। Iyi kuzengurutse ni imirambo, nk'uko nawe uri umurambo। बोलते हैं। Rero umurambo wawe ntiwavuga, पैरों पर खड़े हो ntiwagenda, इसलिए तुम्हारी ये ntiwajya n'ahantu hamwe ujya. Nubwo wasaguza gute kose usaba ubufasha, nta muntu n'umwe waza kubifasha, ntibishoboka। Stupid सा बहुत ही stupid. Izi ni inzozi z'ubugoryi ndimo, bihagarike. Nakwishe Antara, nakwishe। आत्मा को ले जाना बाकी। N'ubundi namaze gutwara roho yawe. Ha, ibintu biraza gutuma asubira muri koma. Umva ko bavuga ni gute bishoboka? दिल क्यों नहीं पा रही? Amaguru yanjye ntabwo ahambira, ariko kunyeganyega ntabwo yagenda. Hari umuntu aho ngaho ashati we। दुनिया में Nta muntu n'umwe uri buze kugutabara muri iyi si। देखो, उसकी सजा मिल चुकी है। N'ubundi umurambo wawe wamaze guhanwa। आत्मा का प्रायश्चित करना है तो अपने गुनाह कबूल कर लो। Emera ibyaha byawe rero, naho ubundi कि आग में जलो। uraza kugenda uhire mu kuzimu. Emera ibyaha byawe, kwihorera, ntunyegere। बता। Wabyumvise neza? Kwihorera, kwihorera bwoko ki? Kwihorera uri kuvuga ni ibiki? नहीं मार सकता। Nta muntu n'umwe wanyica। दूर की बात है, किसी ने अगर अंतरा को खरोच भी लाने की कोशिश Ntiwagerageze kunkoraho uretse kunyica। करेगा, सुनो। Ubwo buzima nahita mburangiza, uranyumva neza? कोई इंसान, कोई भगवान। Nta muntu, nta n'umuzimu, nta mbaraga, nta n'imana iyo ari yo yose ishobora kugira icyo inkoraho। ने तेरे भगवान Yamaze kwikina। ने अपने Wese uraza gukora iki, ko njyewe bundi nishe musaza wanjye? तेरे पैसे Maze कर तुझे भी nkakwambura amafaranga yawe, nkahita nkwica. और आप Nta kintu we wakora कोई इंसान uretse umuzimu. Nta n'umuntu cyangwa Imana yagira icyo ankoraho ntabishaka. Ntabwo napfa rero. के बिना नहीं आ सकती। Nimba ntashaka gupfa, मेरी जीत तय है। intsinzi yanjye n'ubundi nta wayihagarika. मुझसे है। सुनो। Uranyumva neza ra? Uyu atangira guseka, ariko byose arabyemeye, byose arabyemeye. Urebe amatara ahita azima. Ni ibikira, ni ibiki? Eh! हो गया, हो गया, मेरी मदद। Ariko se byagenze bite? Hagize umuntu uza kumfasha. Amatara arongera aragaruka, arongera araka. Rebe, rebe ako kanya kumbe Gudaneri hafi aho ngaho na mukecuru murabibona na ngade niyo bose bari hano ni afande, ni afande. Afande ari hafi aho abyumva, ati: "Njyewe nishe musaza wanjye, ndakwica, ariko nakwishe mbere yuko nkwambura amafaranga wari wavuze yuko ngo wantwaye. Narayisubije sha." Turabyumvise. Niba mubyumvise rero, yarangije amanura ibyo amanura. Kumbe yari ari muri saro, nta nubwo ari muri morgue. Ugira ngo amatara ariko ntakora akazi, icyo bita lightning. Hari umuntu ugenda akakiga ukavuga ati: "Ah, ndemeye." क्या कहा था तुमने अंतरा? Ni ibiki uvuze, Antara? कुछ नहीं बिगाड़ सकते। Ngo n'Imana nta kintu yagukoraho. बनाया, इस दुनिया को बनाया। Imana ko yaremye abantu bose muri iyi si, nawe urimo. इतना घमंड, इतनी नफरत, इतनी Ubwibone bwarakurenze. इंसान में नहीं हो सकती। Ni mubi cyane, wuzuwe n'urwango. पर अब है ना, तुम्हारी ये शैतानियत ज्यादा देर तक नहीं रहेगी। Ariko wabibonye, ntabwo uri buze kugera ku cyo wari ugamije kugeraho. के सामने आप Ahubwo twagutamaje. रहेगी। Isi yose vanga igiye kumenya isura yawe ya nyayo. Urebe, ubona. तुमने बोला ना कैमरा में। Si umaze kwemera ibyaha byawe se imbere ya kamera? Camera पर। Ibintu byose twamaze kubirikodinga, twamaze kubirikodinga. पहुंचाने के लिए। Ubu kano kanya ubwo wamaze kwemera icyaha cyawe rero, ubwo ni ibimenyetso. दोनों। Ugiye guhita ufungwa. जिनकी इज्जत करना तुमसे Ntabwo wigeze wubaha Imana. नहीं, भगवान के आशीर्वाद से Ariko hamwe n'ubuntu bw'Imana, बड़ी बुराई का अंत करना हो पाया। imigambi yawe mibisha yose birangiye mbashije kuyishyira ahabona. तुमसे हमारा आशियाना छीना। Wantwaye urugo. पति को छीना। Untwaye umugabo. हमारे परिवार को हमसे दूर करने की कोशिश की। Noneho wanagerageje gutandukanya umuryango. की हत्या की। Wishe Rawati wanafataga nk'umuvandimwe wanjye. कुछ नहीं करेगी। Uratekereza ko njye nakureka? और तुम हमारी Utekereza ko njye nari bwicare gutyo gusa दोगी? nkakureka wangiza ubuzima bw'abagize umuryango, eh? नहीं अंतरा। Oya Antara we. को कमजोर समझने Wakoze ikosa ryo kuba waranciye amazi. तुम्हें उसकी सजा भुगतनी पड़ेगी। Rero uraza kubyishyura. कमजोर समझा Wanciye amazi. से बड़ी ताकत। Kandi imbaraga zanjye और कृष्णा हमेशा से हमारे साथ थे। ni uko Imana ihora inshyigikira. क्या ये ना कि तुमसे कुछ नहीं हो पाया। Abantu baransekaga ngo ntacyo nakora, Guddan ariko uyu munsi अपनी जिंदगी की दूसरी औरत ibaze ko undi mugore wari uri mu buzima bwacu maze kumukuraho, से और बहुत तबीयत से। kandi nkamukuraho mu buryo bwiza, bumeze neza, budafite ikindi kibazo cyavutsemo. की जगह मिलने Ubu rero nicyo gihe ngo tugushyiraho wakabaye uri muri gereza, muri gereza. Jail की दीवारी वही तुम्हारा सब कुछ है। Aho uzaba uzengurutswe n'inkuta enye za gereza, तुम्हारी जायदाद aho niho ugomba kuba uri. और तुम्हारी पहचान। Ni nabyo bikuranga byawe. Fanda arahari. मैंने कोई confession नहीं Njye ariko nta kintu na kimwe nigeze mvuga. Ni ubihe uri kuvugara? Ni ubuhe bugoryi burimo mwese? देख क्या रहे हो आप? Mwese ko niba muhagaze mucecekera? बकवास करिए तब से। Ntabwo muri ku ruhande rwanjye ra? सुन क्यों रहे हो? Kuki muri kumva ubugoryi bw'uyu nguyu? Ubundi Akishati ari hehe? उठ क्यों नहीं पा रही हो? Kuki ubundi ntari kwegukara? Akishati ari hehe? की मदद करेगा कौन? Hamagara Akishati, niwe muntu uri buze kumfasha. Khan. Kumva Akishati ari imbere ye. Antara, तो क्या? Akishati mureke. कर तक तुम्हारी मदद नहीं कर। N'abakozi banga nta kintu bagufasha. इतनी गिर चुकी हो ना। Urabizi, umaze kwicisha amazi तुम खुद ku buryo ना? Nawe ubwawe utakifasha, ureke abandi kuba bagufasha. Delhi के लिए एक बात बता दे। Reka rero ngire icyo nkubwira kugira ngo ugarure ubwenge. Ntabwo wapfuye, uri muzima. बस तुम्हारे शरीर को सुन्न करने वाला इंजेक्शन दिया, ठीक हो Ndetse icyo twakoze, twagutera urushinge rwo kugira ngo utaza kunyeganyega ku mubiri wawe. जाए थोड़ी देर। Ariko uraza kumera neza akanya gatoya. पैरों पर चलकर। Urabasha kubyuka ugende, ariko uraba uri kujya muri gereza. Iyi ni ahandi hantu hagutegereje uretse kujya muri kasho. आप मेरी मदद Mabukwe ari kuvuga ubugoryi. Ntabwo wamfasha ra? Kuki ubundi uhagaze aho ngaho? डर लग रहा है, बहुत डर। Ufite ubwoba? पर क्यों? Rero uba ufite ubwoba kubera iki? हो गई ना कि तुम मरी हो, नहीं मरी हो। Ntabwo uhangayikishijwe n'uko uri muzima cyangwa wapfuye. और रही बात Uri muzima. कि तुम्हारे इस परिवार की Rero guha ubona ubufasha buturutse muri uyu muryango, kubera icyo ubundi bagufasha uyu muryango harimo na mukecuru, Mr Jindal. घर का हर एक सदस्य हमारे साथ। Bose bari ku ruhande rwanjye bose. Rega n'ubundi ni famille yanjye, gusa urumva bakifatanya nawe. Bose bari ku ruhande rwanjye. Kubw'amakuru rero bashaka kuguha, हमारे इस अपने परिवार की byose ndabikesha umuryango wanjye आपकी आत्मा की वजह से ndetse n'umuzimu wa Honda. हमारे खिलाफ पुख्ता Byibura nabashije kuba nabona ibimenyetso bifatika. से बोला हुआ confession. Ibyo umaze kuvuga byose ni ubufasha bw'umuryango wanjye na Honda. Umuzimu wa Honda. तुम देख सकते हो उसे? Ngo iki? Uri kubasha kuwubona cyane rwose? Ndi kuwubona, dore nguyu. Ngo iki? Aha yarangije Honda se? Honda ibyo ni ibiki? Arajya guhondanya ibiki? Rabanza kuraho bya bindi byose byatumaga ahinduka Honda koko. Arangije yihanagura ibyo. Akshati, ngwiki? Wowe kumva uyu nguyu hari uwo bakanguye. We kanguka sha, urimo urakora ibikira mwasase. कैद कर रखा हुआ है, अब मुझे मारना चाहते हैं क्या? Ubwo mwamfungiye aha ngaha, muri gupanga kunyicira aha ngaha. Uyu nguyu sha mufitiye umujinya, arumva yamuniga. Oya duruga we, oya. Ha. और के क्या फायदा है सरू? Kukwica n'ubundi ntabwo byadufasha. मैं तो पहले से ही मर चुकी है सरू। N'ubundi wagurishije roho yawe. तुम्हें मार के N'ubundi nta mpamvu yo kukwica. कर रहे हैं? Kuki mugiye kundekura? जा सकती हूँ। Nagenda, baramurekura, baramurekura. कोई फायदा नहीं है हमारा। Erega n'ubundi nta mpamvu yo gukomeza kukushyira aha ngaha. Ntacyo kitumariye, ushatse wakigendera. Guddan ने Bisobanuye ngo Gudani अंतराजी की बैंड बजा दी। yabashije gutsinda Antara. गलतियों की दुकान जब से इस घर में आई है। Kuva uriya mwamikazi w'amakosa yakinjira muri iyi nzu, ubuzima bwacu bwarangiritse. Habanje Parufi, Raji none agiye gukurikiraho Antara. Wese ari wa muswa we, ahita amukubita urushyi. N'ubu ntabwo uremera amakosa yawe koko. Icara hano. ये दिमाग है ना? Aho uzi ko सरू umaze gusara Saru. शायद इस थप्पड़ से वापस अपनी जगह पर Mukubise urushyi kugira ngo urebe ko wahindura uburyo bwawe n'inzira zawe. कि गुड्डन सासुमा की N'ubu uracyatekereza ko mabukwe ari we munyamafuti. आजाद हुई हो ना, वो सिर्फ Uyu munsi tugiye kukureka सासुमा की वजह से। kubera mabukwe ariwe wabisabye. ठीक है ये Yamaze kutwigisha भी हो yuko igihe cyose है ना tugomba kubabarira abagize umuryango, बर्ताव नहीं करना चाहिए, tuba tutagomba gukosereza abagize umuryango wacu. नहीं देना चाहिए और उन्हें सीधा करने के लिए ना अगर अपनी उंगली टेढ़ी करनी पड़े Ariko tugomba gukora igishoboka cyose tukayobora abagize umuryango wacu तो भी करो। kugira ngo bagende mu nzira ya nyayo. Nibyo rero turi gukora. ये रस्सियां खुल रही थी ना उस तरह पूरे Niyo mpamvu nyine yemeye kumurekura. के सामने अपना गुनाह कबूल कर रही थी, समझी क्यों? Urabyumva neza? अब चलो। Mbere yuko Antara n'ubundi yamaze kwemera ibyaha byose, Antara rwose agomba guhanwa, niwe ugiye gukurikiraho rero. चलो। Haguruka tugende, haguruka, tugende, haguruka yewe. अंतरा जी, अंतरा जी, मैं Antara we, बांध के रखा हुआ था मैं abantu bari barangiza imbohe. कि ये जी Nagerageje kubikubwira ko Eje na Honda ari umuntu umwe. Ninjye muntu wagerageje kubikubwira. इन लोगों का प्लान था कि आपको अपने जाले फंसाने का। Bapanze uyu mupangu kugira ngo bagushuke, none rero babigezeho. Antara we, ko nkawe ahita amukubita urushyi, ntiyakaba yitwa umukazana we nya. इस घर की सास अंतरा नहीं। Antara ntabwo ari nyokobukwe, Gudani niwe wahoze ari nyokobukwe, kandi azahora ari nyokobukwe n'umukazana muri uyu muryango. समझी? Urumva neza? He ajya nyuma urakora ibikiri kubundi Antara kurwana no kugira ngo umubiri we urebe ko wanyeganyega, n'ubundi uryamye umwanya munini. नहीं है। Ariko n'ubundi umubiri wawe uraza gusubira ku murongo uri muri gereza. Ntabwo ndi bujye muri gereza, wabyumvise neza? Komeje kundaga gereza, gereza, gereza ni ibiki? हर एक गुनाह का हिसाब है। Ibyawe n'ubundi byamaze kumenyekana, Antara. वो भी Urumva? साथ। Dufite ibimenyetso. इस झूठ से तुम अक्षत को बेवकूफ बना सकती थी, पर होंडा को नहीं बना पाई। N'ubundi namaze kumenya ukuri nyuma yo kumbeshya uyu munsi rero. Camera पर रिकॉर्ड किया है। Ibyo wavuze byose twabirikodinze hamwe na kamera. Ni gute ibyo ntibishoboka? We ntabwo aba ari Akshati, ni Honda. मैंने अपनी आंखों से होंडा को देखा। Njye nabonye Honda n'amaso yanjye. बोल रहे Nako mwese narababonye, ntabwo mubyibukara, ntabwo arabyemera. तो इस Guddan का। Ese kuki mutari ku ruhande rwanjye? Kuki mwashyigikira Gudani? Somebody help! Ko yari haridi yanjye, hagize umufasha. Bino bintu ntabwo bishoboka. Yanze kubyizera, yanze kubyizera. Rebe, baza hano. सब कुछ एक ही। Hagarara uruhande rumwe. Ibi byose twari turi kwijijisha rega, twashaka kugutsinda, twigeze nk'aho turi kugushyigikira. हमेशा कुछ Ariko ukuri ni uko आगे भी कुछ twahoze dushyigikira Gudani, twifatanyije na Gudani, kandi ibyo bintu niko bizahora, ni nako bizahora rwose. होगी ना। Ushobora kuri kwibaza तुम्हारे साथ आखिर हुआ कैसे? ukuntu waguye mu mutego wacu. तुम्हें कैसे? Reka nkubwire ukuntu rero twagutsinze. तुम्हारा सच जानने के बाद Nkimara kumenya ukuri kwawe, बुड्ढे से शादी कराने जा रही थी। Nakumenye igihe wari wafashe wa musaza ugiye kumushyingira Gudani. मैंने ली थी। Nibwo nahise musimbuza. की थी गुड्डन से शादी। Njyewe nibanira na Gudani. Ubu ngubu nanone nibwo amaze kumenya ko uriya musaza batabanye. Ni njyewe warahiranye iziriya ndahiro z'ubukwe na Gudani. So Antara, will you marry me? Na cya gihe yamubwiraga ngo wa mbere umugore, cya gihe yari guporopozamo Gudani. अंदर Guddan. Ibintu byose twari twigize nk'aho biri kugenda nk'uko ubishaka, ariko byose byari umupangu, twafatiranye ayo mahirwe. Report को तुमसे अलग किया, Saraswati बहू को। Nibwo twahise dufata uwari uri kugushyigikira yitwa Saru, nibwo cyagiye bamushimuse. वो अपने पति के पास अमेरिका जा चुकी है। Niyo mpamvu twanakubwiye yuko ngo yagiye muri Amerika, ngo agiye ngo asanze umugabo we. हमने Honda बनाया। Ibi byose twabikoze kugira ngo tukwambure imitungo की मौत का हिसाब अब n'amafaranga byose wari watwaye, no kugira ngo tubashe guhorera urupfu rwa Vikiramu. Vikiramu murabyibuka ukuntu byari bimeze. किया, उसकी आत्मा को तुम्हारे सामने खड़ा किया। मौत का डर बड़े से बड़े गुनहगार को भी तोड़ देता है और वही तुम्हारे साथ हुआ है अंतरा, तुम टूट गई। Reba bikugendekeye bite, birakurangiranye. खुद अपने मुंह से कबूल किया। N'ubundi wagize ubwoba uhita uvuga amakosa yawe yose imbere ya polisi na kamera zayo. Ibyo byo biremerwa, ni ugushaka ibimenyetso, ibyo byo biremerwa. Ntabwo ari kubasha kwinyeganyega ukuntu. Menya umuti wararangiye, umuti aracyari kugerageza kwikuramo. Félicitations Antara. Congratulations. Félicitations. अपने पैरों पर खड़े हो। Bwa nyuma na nyuma uregutse, urebe. कहा था ना हमने। Sinari nabikubwiye se? Infection का असर खत्म हो जाएगा। Nyine ingaruka zakomotse ku rushinge twaguteye तुम्हें तुम्हें ushobora kuzihangana akanya gatoya. Biri kujya kumukoraho hano, wahise amufata we. Urakora ukora kuri nde? Ariko ubwo nkanjye wankora kuri Gudanute we? कोशिश। Wamukora wute? Ntwirahire Antara. पति उसके साथ खड़ा है, हाथ लगाना तो दूर, अगर तुमने उसके खिलाफ एक शब्द भी कहा ना, तुम्हें Habe no kumukubita urushyi nta n'ijambo wamubwira, kuko byahita bikubera bibi cyane. Ntabwo uzi ikintu nagukora, urumva? से में आकर मैंने अपनी गुड्डन के साथ इतनी बड़ी Nayo ikigoryi kuba naremeye ibinyoma byawe, nanga kwizera Gutani, दूर कर दिया। Nkamwirukana, nkamuta. लेकिन अब नहीं। Ariko ntabwo bizongera kuba. इज्जत उसका मान। Ni inshingano zo kugira ngo yishime kandi nkomeze mbungabunga icyubahiro cye. दोबारा नहीं। Rero kano kanya तुम्हारे लिए भी ntabwo nibuze gusubiramo iryo kosa. दोबारा मत दोहराना। Nakugira inama y'uko utakongera gukora iryo kosa, nawe ubundi ntabwo uzi icyo nagukorera. लिए मौत से भी ज्यादा भयानक। Bizakubera bibi cyane kurenza n'urupfu icyo nagukorera. मैं खुद Urumva neza? Iteka nzahora nshyigikira Gudani भी रहूंगा। kandi nzahora murwanirira, urumva? तुम लोग नहीं हो चुके। Ntabwo ndi bukubabarira. धोखा दिया ना। Mwese mwangambaniye. Ubu noneho nibwo amaze kubimenya, ubu nibwo amaze kubimenya. तुम लोगों ने अंतरा को धोखा दिया है ना? अब देखना, अंतरा को अंजाम देने का सबक तो मैं सिखाऊंगी तुम लोग। Ahita amukubita urushyi mukecuru. Ariko ubundi uravuga uvuga ibikira, vuga uvuye ahangaha, umugore utagira isoni gusa. झूठ बोलने से पहले Ubundi nta soni wumva ufitera हालत से गिर क्यों नहीं गई? zo kuba warabeshya abagize umuryango twakwita ngo ni umuryango wawe? धोखा दिया है। अरे। Twarakugambaniye? Ahubwo niwe wagambaniye icyizere cyacu. None uraza uvuga ngo twarakugambaniye. Waraje ukoza isoni umubano twari dufitanye, umubano twe twarubakanye imyaka yose. Twaragukundaga, turakubaha. थाली में खाया, उसी में छेद किया। Ariko ahita amukubita n'urundi rwa kabiri. Nta muntu umwe umushaka. Uru rushyi rero, ये थप्पड़ है uru rushyi ngukubise इनकी बेइज्जती के ni urw'uko wakojeje isoni Gudani cya gihe. Arabyibuka, arabyibuka ukuntu yamukojeje isoni. Witwa ngo Nonda akahita amutabara, ahita amukubita n'urundi rushyi. Uru nguru rero मेरे लल्ला और गुड्डन की ni uko नफरत की दीवार wagerageje gushaka ukuntu watandukanya Akishati na Gudani, wazanye icyuho. Good. Chapitre yawe yarangiye rero. Bye bye. Rebe reka tugire tuyisoreze ahangaha, reka nze dukomeza n'izindi episode. Ese biraza kugenda bite?